Nongeye kubasuhuza abakunzi ba Kora Media, njye mwumva ndi Jay. Nk'uko mubizi, twari tumaze igihe kinini dutegereje filime ya Squid Game season 3, dore ko yakunzwe n'abantu benshi cyane. Muri season 3 irimo udushya tugiye dutandukanye twaranzwe season zabanje, iya mbere ndetse n'iya kabiri, aho muri Squid Game season 3 twasanzemo imikino itatu ariyo yari yigize. Umukino wa mbere bakaba bari bahisemo ko umukino wakomeza. Nk'uko mubizi, basanzwe bahitamo ko umukino ukomeza cyangwa ugahagarara. Abenshi batoye ko umukino ugomba gukomeza. Nk'uko mubizi, muri Squid Game season 3 harimo abantu benshi bashaka amafaranga ndetse banayasonzeye. Mu gutora umukino ko ukomeza, harimo abagombaga kwambara ibara ry'umutuku, abandi bambara ibara ry'ubururu, aho abari bambaye ibara ry'umutuku bagombaga gufata ibyuma bakica abambaye ibara ry'ubururu, bo bagombaga kwihisha. Umukino wagombaga kubara iminota 30. Buri muntu wese wambaye umutuku yagombaga kuba yabonye umuntu yica. Ubwo mu byumvikana hagombaga gusigara kimwe cya kabiri cy'abantu bari muri Squid Game. Muri uyu mukino rero ntabwo byari byoroshye, aho tuzi ko muri season zabanjijemo, muri kabiri byaje kurangiramo harimo umubyeyi yisanze ari kumwe n'umwana we, aho hari n'umukobwa waje kugaragara abyariye muri season ya gatatu agahinja. Ntabwo byari byoroshye kuko uwo mukobwa nawe ari muri team agombaga kwihisha, atagomba kwicwa. Gusa byaje kurangira umwana wa mukecuru birangiye, umukino urangiye abuze umuntu yica. Finally bo bari babonye umuryango basohora, aza kubagwaho. Ubwo yari mama wiwe ari kumwe n'uwo mubyeyi wabyaye, ariko akaba yarabuze uwo yica. Ubwo byaje kurangira yifuje guhita yica uwo mukobwa kugira ngo wiwe abeho, maze nyina amwereka yuko we atagomba kumwica, ahubwo ari we yagakwiriye kwica umwana. Birangira yanze kwica nyina, niko gukomeza umuhungu agiye kwirukanka ngo yice umukobwa, nyina ahita amutanga, amutera icyuma, aramwiyicira. Nkayo nk'uko imikino y'abana imeze muri Squid Game, ni udushya, biranatangaje aho umubyeyi ashobora kuba yakwifatira umwanzuro wo kwica umwana we kugira ngo undi akunde abeho, kandi nta n'icyo bahuriyeho. Ubwo niko umukino wa mbere bari bamaze guhitamo wari umaze kugenda. Ubwo abari bapfuye ari bapfuye, ndetse hasigaye abagiye gukomeza indi étape. Umukino niko wakomeje gukomeza ugeramo imbere, ndetse aho bongeye bagahitamo ko umukino ukomeza. Aho umukino wa kabiri bari bahisemo rero ntago wari woroshye, wari utandukanye n'uwa mbere, kuko ho murabizi Squid Game ni imikino y'abana, ko nta muntu utarasimbutse umugozi cyangwa nta muntu utarakinnye kwishana. Gusa aho bitandukaniyeho ho ni uko byo ugikora se utagikora cyangwa ugapfa. Mu mukino wa kabiri bari bahisemo hagombaga kugaragaramo bo bagombaga kwambuka ikiraro. Gusa kwambuka icyo kiraro cyari kigoye cyane mu bigaragara, kubera ko wacyambukaga ariko unasimbuka n'umugozi. Uwo mugozi si umugozi usanzwe, wari umugozi ariko uziritseho igiserabito, ku buryo ki iyo watarukaga nawe kikagukubita cyahitaga kiguta mu mpanga. Byaje kurangira wa mugore wabyaye bitamukunde, kuko we akaguru kari kavunitse. Ari nabwo byaje guhita bihitamo ko abakiriya bari kureba iryo rushanwa baba bari betingiye, baje guhita bavuga ko n'uriya mwana wavutse agomba gutinjira mu irushanwa, nawe agakina umukino. Gusa umugiraneza we yavuze ko uwo mwana agomba kumutwara, agakomeza akamusimbukana kugeza aho yamusimbukanye akarangiza kwambuka icyo kiraro, n'abandi bakagenda bambuka. Ariko nyina we ntibyamukundiye, yahise agwa aho ngaho, ari naho n'uwo mukecuru ari wamufashije nawe ari aho yahise agwa. Ubwo umukino ukomeza gukomeza, hasigayemo bakeya bari bagiye gukina finale, aho umukino wa nyuma wo wari uruhije cyane, kuko ibigaragara ko kwari ukwitoramo umuntu ugomba gupfa, aho bari bagiye guca kuri étape eshatu z'inziga zikoze muri iriya mikino ya Squid Game nk'uko muyibona. Buri étape uko bayigeragaho bagombaga guhitamo umuntu bari bwaze gusunika agapfa, bagomba guhitamo umuntu uri bwaze gupfa. Gusa kubera ko harimo benshi bafite umurumba w'amafaranga, si uko babishakaga. Bashakaga kubanza bagakora itsinda, bakaganira, bakavuga ati: "Dutore runaka apfe kugira ngo tuyagabane." Aho étape ebyiri zose ariho barangirije barwanira mu kwambuka, hasigaye batatu bagombaga kujya kuri étape ya nyuma, bakitoramo undi umwe wagombaga gupfa. Byari biruhije kuko yari se w'umwana n'uwo mugabo wafashije ako kana kagakomezanya mu mukino, ndetse n'uwo mugabo wagafashije, aho byari biruhije kuza ko hari bwaze guhitwamo umwe uri bwaze gupfa. Gusa se w'umwana we ntabwo abyifuzaga, ahubwo ashaka kwica umwana, then umukino amafaranga akayatsindira. N'uwo mugabo yari yaramutwaye cyane hose mu mikino nk'uko yamusimbukanye ikiraro, we ntugomba ko umwana agomba gupfa, ahubwo we aho kugira ngo gupfa k'umwana hagombaga kugenda we n'uwo se w'umwana. Nk'uko byaje kurangira n'ubundi uwo mugabo akomeje kuba yakwitangira uwo mwana, yari yarafashe isezerano ryo kuvuga ko umwana azamurinda kugeza kuri finale ya nyuma. Byaje kurangira afashe umwanzuro wo kurwana na se, kuko se yashakaga kujugunya umwana. Gusa icyari kibabaje kinateye agahinda, batangiye gusa nk'abarwana umukino ariko batarakanda ko ngo bemeze ngo utangire. Yaje kumujugunya mu manga. Rero umukino batigeze bakanda ko utangira, bisaba ko hasigara uwo mugabo n'uwo mwana. Ubwo icyari gisigaye, abari barateguye Squid Game bayiteguranye ubuhanga. Ubwo hagombaga kuboneka umwe muri uwo mugabo cyangwa se uwo mwana ugomba gupfa. N'ubundi umugabo icyo yahisemo, yakanze umukino, ubundi we ariyahura. Ngayo nguko, Squid Game ikaba ari uko yagenze iyo mikino yayo itatu. Gusa igiteye amatsiko kikaba kinatangaje ni uko Squid Game igaragara nk'aho itigeze irangira, ishobora kuzagaruka izanye utundi duce. Gusa yo ntabwo yaba ari iy'Abanyakoreya, kuko yagaragara noneho ari iy'Abanyamerika. Squid Game yaba izagaruka irenze izo twarebye. Njye wumvaga yari Jay. Kora subscribe kugira ngo utazacikanwa n'amakuru tukugezaho umunsi ku munsi.